Ndibo mwe munsi turi kwa mbere tariki 8 z'ukwezi kwa mbere mwaka 2024 kwa twinjije munsi byo za radio mwe duhita twinjira mu tariki mirwano aho tuno turavuga mu burasirazuba bwa Congo aho tugiye kureba uko iyi weekend byari byifashe abanyarwanda abanyarwanda kazi ngo twababwiye ko gabo za sadek zarangije kugera muri Congo ndetse barangije no kugera mu mirongo y'urugamba mu buryo butunguranye uko umuntu bita Faci yavuze ati njyewe nshobora kuraza I Kigali nibereye Goma uyu munsi yabikoze umunsi wo kuwa gatandatu mu rukerera rushyira ku cyumweru aho drone mu buryo bukarishye cyane za lashe mu birindiro bya RDF 23 muri Rucuro hari amakuru ko hari izimwe muri delegasiyo z'abasirikare b'abofisiye bari bavuye I Kigali bari mu mirongo y'urugamba hariya muri za Rucuro hakaba habaye amabombarduma akozwe na ziriya drone CH4B aho babombarize mu birindiro bikomakomeye cyane hariya muri Rucuro hakaba haguyeyo abasirikare benshi cyane inkomere ni zose zirimo ziratunda bajyana mu Rwanda babiguyemo nabo ni benshi cyane abafashwe mateka ni benshi abitanze ni benshi n'abandi barimo kugenda bakomeza bahungira mu Uganda ariko ikigaragara cyo nuko RDF yakubititse cyane kuko bombardement zari zikomeye cyane kubera ko batunguwe na ziriya drone mu ijoro rwose rijwigira rishyira ijoro ry'uko gatandatu rishyira ku cyumweru aho rwose babakanguye babwira bati nta drone ufite zo gusinzirira ku butaka bwa Congo mukanguke dore twahageze twa twarabwiye abanyarwanda nibona akazi ko Congo imaze iminsi irimo kwitegura cyane nko gufaciye akomeje abivuga ati njyewe rwose nzakora ibintu byanjye nibereye kuri Goma ziriya drone ushobora no kuziyobora wibereye n'Kinshasa aho waba uri hose muri Congo kuko ni Congo yinjiye muri guerre numérique aho tuvuga ko Congo iri muri rwanda intambara mu rwego rwo hejuru tekinolojike aho rwose drone mu buryo bukomeye kandi bukarishye buri farusha rwose bakoze amabombardement kwa RDF 23 hakagwamo abasirikare benshi harimo n'abaofisiye ndetse hari abafashwe mateka hari abitanze n'abandi bakiri aho ngaho babundabunda ariko mu by'ukuri bakaba bakubititse bombardement rero zabaye akaba ari icyo bishatse kuvuga Kigali bakaba barimo bavuga ngo ntibishoboka bakeka ari ibintu bidashoboka cyane ariko urebye uburyo ubukana bombardement zari zimeze mu iryo joro ndetse umusoko cy'umweru RDF 23 bakaba bakubitize ku munsi ku nshuro ya mbere ya za drone zinjiye muri operation ibi byose bishatse kuvuga iki banyarwanda banyarwandakazi ibi bishatse kuvuga ko operasiyo yo kurimbura cyangwa kubita umutwe wa ingabo za RDF 23 itangiye koko kandi nkuko mwabibwiwe murabizi ko ingabo za SADC za South Africa ingabo za Tanzania ingabo za Malawi zose zikaba zarangije kugera mu mirongo y'urugamba ariko nuko ubona ko Congo izanye ikosora turavuga ngo FARDC ingabo za Congo zizanye ikosora aho batangiye noneho gukoresha za drone zateye ubwoba Kigali ariko zikaba zakoze ishyano banyarwandakazi abantu bakubiswe na ziriya drone uretse abafandi bayoboye hariya ubwo tuzabaza umuntu bita General de Brigade William Ryarasa uko arimo kubibona ariko nabo bwarabizi yuko ikiri hakurya y'imipaka gihanda cyane cyane ko tubizi neza ko bakwititse harimo abaofisiye baguyeyo bo mu rwego rwo hejuru abaofisiye senior officers babiguyemo kubera ko izo drone zari zabaraririye zari zimaze iminsi igera kuri ine zibaraririye kandi dukeka ko harimo n'abaofisiye bamwe na bamwe
uburyo iyi attack zabaye, izo bombardement zabaye, zageze kuri target kandi mu gihe drone iraza ikajya hejuru yawe. Ziriya drone zishobora kumara amasaha 18 zitegereje aho zishaka gukubita n'uwo zishaka, akaba ariyo mpamvu bariya ba ofisiye ba RDF nta mahirwe bagize. Uwarokotse yakomeretse, utakomeretse harimo benshi bafashwe mateka, ariko akaba ari intangiriro irimo kwerekana aho urugamba rurimo kwerekeza. Banyarwanda, Banyarwandakazi, nabwiye nti urugamba rurimo rurafata shape, urugamba rurimo rurafata isura, kandi ikigaragara cyo ni uko Kongo izarwana urugamba rwo mu kirere, aho bazakoresha binjiye muri guerre technologique, aho bafite za drone zikoresha GPS, zikoresha satellite, bigaragara ko nta hantu bazabahungira kuko drone ntihinda, ntigira gute, iraza ikaba ikuri hejuru, ikaba sirivia muvuma zose, ikamenya abafandi cyangwa abasirikare aho bari, aho baherereye, amatante barimo, kafa zabo aho ziherereye, ubundi ikaza kubatungura bose baryamye, kuko urumva batangiye kubarasaho rwose mu masaha akuze cyane, bukeye rwose mu ijoro rishyira ku cyumweru, bakaba bakubititse, birimo byerekana ko urugamba noneho rugiye gusa n'urutangiye, kandi ko turabizi na South Africa nayo ifite igisirikare gikomeye cyane. Aho turimo tugaruka tuvuga tuti ese Mubarak wagiye muri Pakistan gushaka imbunda zihanura ziriya drone, of course ntazo bazabona kuko ziriya mbunda batweretse yifotorezaho ni imbunda ushobora gukoresha urasa za helikopteri. Nta nubwo nkeka ko ziriya yanahanura panshi ziriya z'Abanyamerika, ziriya panshi z'Abanyamerika ntabwo ushobora kuzanuza buriya bunda kuko nazo zifite sisiteme y'ubwirinzi. Ibyo tukatuma tubireba twaranabibwira abantu tuti kuko nababwiye Abanyarwandakazi nti drone CH4B CH4 faci yibitseho, abantu mu ntangiriro ntabwo babyemeraga, nkeka ko abantu benshi bamenye bya drone muri Congo babimenye kuri radio umwe cyangwa ahandi ntanga ibiganiro, kubera ko nari nzi mfite amakuru y'ibyari birimo barimo bashopinga. None ukabona ko noneho ya ntambara nyirizina iratangiye. Abantu dukunze gukurikirana iby'urugamba, bakunzi ba radio umwe murabizi, dukunda ku bageza ku mirongo y'urugamba tukabasobanurira ibibarimo biba. Izi bombardement zitangiye, akaba ari bombardement urebye zo gutangira guca intege bari RDF, ubona ko batangiye kurasa buriya ahantu bita Rutshuru, niho hari ibirindiro bikomeye cyane bya RDF 23, kubera ko ari byo birindiro byakira umusada uvuye za Bunagana, za Cyanzarwe, nyuma y'ibirunga wazaga ugashyikira Rutshuru ikazamuka Tongo, noneho byerekeza Masisi kuba batangiriye hariya. Hari abaofisiye benshi cyane, mu minsi yashize mwabonye ko umuntu bita Nanga Koneyi Nanga yari hariya Rutshuru, akaba ari byo tuvuga ko bamwe mu baofisiye benshi barangije kuhasiga ubuzima, ariko turimo kubona ko mu by'ukuri raporo de force Congo yatangiye kwerekana ko RDF ari akanya gato cyane, kandi koko mu by'ukuri twarabivuze ko igihugu cya Congo cyariteguye, kubera ko twese tuzi ko guverinoma cyangwa paruma ya Congo yemereye FARDC ligne de credit ya 10 miliyari, kuvuga miliyari 10 z'amadolari mu gihe cy'imyaka itandatu, kuvuga ko turebye kuri budget ya Kagame n'ibikoresho afite, ntabwo Kagame azakandiraho, ntabwo bizakunda, kubera yuko ahantu FARDC igeze mu ijoro ryakeye n'ejo ku cyumweru hashize, berekanye ko rwose FARDC iri ku rundi rwego, ku buryo kuvuga ko bari abahungu ba Paul Kagame binjira muri Congo bafite ziriya Kalachnikov RPG ndetse na za machine gun, ntabwo ziriya ari imbunda zizarwanya na ziriya za Sukhoi cyangwa ziriya za drone. Ukabona ko mu by'ukuri intambara iratangiye, dukeka ko rwose iyi ni intangiriro kandi ishepinga uko urugamba rugiye kugenda, kandi bigaragara ko mu by'ukuri uretse kuba Kagame na bariya ba Mubarak bafatanyije barahisemo kwicisha abana ba Rwanda, ariko ibi byose Banyarwanda Banyarwandakazi inkomere ubwo zashyikaga hariya mu Bigogwe bapfuye nabo ni benshi, bafashwe amateka ni benshi. Ibi byose abankeka ko ari inshuro ya mbere drone zinjiye muri operasiyo.
kandi aho turimo turavuga drones utazi umubare ko ari ama CH4B Kongo yibitse bicyenda. Hari izindi drones z'ubundi bwoko baguze muri za Turukiya, hari nka 48 baguze muri South Africa. Bitwereka ko mu by'ukuri RDF M23 nta mahirwe bafite y'ino ntambara. Sinzi bahawe amahirwe bo Amerika yasabaga rwose ko bavamo, kuko twese twabonye ko ibi byose barimo kwerekeza ni ya ntambara rurangiza birimo kutwereka uburyo izaba imeze, kandi ubona ko Kagame we akirimo kuzana za ntambara za izo ya magari conventionnel, donc abantu bagenda bakajya ku misozi bagacukura indake bagategereza abandi bari buze kuza guhangana nabo bavana muri izo ndake. Mu gihe umuntu bita Faci aba afite abana nk'icumi, abatekinisiye 20 bicariye ahantu muri ofisi bagakora kuri clavier kuri suri rwose, bakahagurutsa drone CH4B ikagenda rwose ikadetecting aho ishaka kurasa igahitamo abishaka n'abidashaka. Ukabona ko mu by'ukuri rero Banyarwanda, uretse kuba Paul Kagame agiye kwicisha abana ba rubanda nk'uko twabivuze, habangari kirimo mwabonye ko muri Security Council muri UN nabo bemeje ko Congo yatewe n'u Rwanda. Ibi byose byerekana ko Congo ifite uburenganzira bwo kwivuna umwanzi cyangwa kugaruza uduce twose twafashwe na RDF M23. Iyi ntambara akaba ari ibintu bikomeye cyane mu babikurikiranye ubwo naganiraga na bamwe mu basirikare bakomeye ba FARDC, barimo bambwira bati François rwose ko muri Edi tukubwira iyi ni intangiriro nta kiraba, ni frappe ya mbere yakozwe twakwita ko ari igeragezwa ry'amadrone rya mbere, kandi ibi bizakomeza kubera yuko mu by'ukuri ari za artilleri ari za Sukhoi nazo rwose no ku wa mbere aho twaza tuzibona rwose barimo bazishyushya bazipakira bagira gute, bigaragara ko tugiye kwinjira muri offensive yeruye, kandi turimo kubona ko rapport de force umunzani uracuritse. Ibi bikaba byose tugenda tureba aho bari abagabo ba Kigali ubwoba ni bwose, kubera yuko ziriya drone anytime zishobora no gustrikinga n'ahandi hose aho bashaka. Bikwereka mu by'ukuri Paul Kagame turimo twibaza tuti ese arashaka kugera kuki yagivinze apo ku rugamba rwamurenze ko umuntu bita Faci intambara yivanye ku butaka akayimurira mu kirere, kandi iyo capacite Paul Kagame na RDF ntayo bafite. Hari abagifite icyizere ngo barakomeye ngo bazabikora ngo Amerika mu ibanga bari kumwe, ariko ibi byose Faci nkuko yabivuze ati nabwiye Abanyamerika ko Kagame agomba guhagarika kugira ngo akarere kagire amahoro, kandi umuntu uzafata Kagame ni njyewe. Faci ati njye nzafata Kagame, ariko kandi ko kurebye frappe, urebye frappe zakubiswe inshuro hariya ukareba uburyo abasirikare aba ofisiye ba RDF 23 babiguyemo babikomerekeyemo wareba bira, ariko umunsi wa mbere ukavuga uti RDF 23 bashatse baselendinga bamanika amaboko bakemera ko uru rugamba rubarenze, kubera ko umuntu utafaci yarugejeje ku yindi ntera, uburyo Kagame na RDF kumva ko bazatarataza no gusetsa imikara no kwicisha abana ba rubanda, kandi ibi byose tukavuga ngo ya ntambara mwavuga ko idashoboka ngiraje. Ntore kazi mwari muri aho ngo iyo ntambara ntishoboka, narababwiye nti rwose ibyo intambara ya Kongo n'u Rwanda niyo ntambara ishoboka, kandi bazabatoratora batoraguze ziriya drone. Abibwiraga ko Kongo bari yasuzuguye cyane, Kagame ategura intambara ziko rwose azahanyura yirukanka nk'uko babikoze mu myaka yindi yashize kugaba Kabila budateye kabiri. Abazalendo babinjiye mu ntambara, abazalendo nabo babangamiye RDF kugera kuri gahunda, none drone noneho zo operasiyo ziyari amadrone ziteye ubwoba. Bahoze bambwira bati abasirikare ba RDF bakomeye bahuguye ni benshi, abahakomerekeye ni benshi, kandi ibyo byose muzabibona kuko amakuru arimo ava mu Bigogwe. Hari benshi bari barimo bahakirirwa, ndetse hari n'abatwawe n'indege bari bakomeretse cyane. Ibi iri kuteza hafi y'umupaka. Ibi byose turimo tubabwira ko mu by'ukuri intambara iratangiye, twavuga ngo ifirimbi yavuzwe
bira yuko Sadeke iri mu birindiro South Africa nayo na Bifu na Kigali murabizi nimukeke ko Kagame kuba yaragiye kwica Patrick Karegeya muri South Africa akimana babikoze cyangwa kujya kurasa General Kayumba mu gihe igihugu cya South Africa cyari kiri mu mupira w'igikombe cy'isi bira byose nko bajya bavuga ngo kura ni kulipa kurya ni ukwishyura hari byinshi cyane ubona yuko Kagame igihe cyo kwishyura kigiye kugera Tanzania umuntu bita Kikwete ngo Kagame ngo Kikwete yamubwiraga ati ariko kugira ngo urangize ikibazo wakagombye kuganira n'abagabo ba FDLR Kagame ati ngiye nzagutegera ahantu mu mwijima ngo uhitinge none tukaba twarabonye izo operasiyo zigiye kuba umuntu usa n'uzi kuri umujyanama mukuru akaba ari Kikwete ubwo Kikwete ajya guhura n'umuntu bita Felix Faci i Lubumbashi i Kigali bakaba baravugishijwe cyane ngo bagiye kugambanirwa Banyarwanda Nyarwandakazi urabona ko izi ntambara zose zirimo ziraza kuba nareba n'ibyagiye bitambuka byose waba wabona ko mu by'ukuri Kagame na sisiteme bafatanyije bakomeje kugenda bayogoza akarere bayogoza biriya bihugu duturanye ariko ubona ko noneho bagiye kwisanga ya ntambara hariya muri Congo izanambuka kandi ikasubira iyo yaturutse hari ibifubagane byo mu gatsiko byari aho ngaho ngo intango Sadeke ntayizaza ngo yatereranye Faci ibiki n'ibiki ariko ku munsi nk'uwo guhumbya bashidutse bari mu mirongo y'urugamba iyo byose bikaba bikwereka ko ya ntambara twavugaga igiye gutangira se Banyarwanda Banyarwandakazi RDF tayari nababwira ngo ntacyo bibitseho buri munsi ngumye mbabwira ngo RDF buriya ni icyuka nta kintu bibitseho uretse kwiyahura ibyo biyahura gahoro ntabwo bigikunda kubera ko Faci yabashakiye inyoni ziguruka cyane yabashakiye kagoma yabashakiye drone abashakira ama Sukhoi M23 n'izindi batari babona muri infanteri naho hari ama tanke menshi cyane heka ko iyo dukurikiranye ibya gisirikare ubwo batangije ziriya frappe za drone ni ugutangira guca intege ibirindiro bikomeye bya RDF 23 mbere y'uko ingabo zo ku butaka zitangira offensive bazatangira bagende babera imina cyangwa bashwanyaguza za defense zikomeye cyane aho ziherereye ziriya drone zagenda zicungacunga hari abayobozi ariho zigenda ziteramo misile n'ibiki byose ku buryo mu gihe gitoya rwose muzatangira kubona na za burende cyangwa ya matanki Charles de Combonazio n'amahelikopteri bitangiye kuza kana byo muzabibona ko iyo operasiyo itangiye irimo iratangirira irimo irategura inzira abasirikare bo ku butaka abyo tuvuga ngo waruya rugamba narabwiye ngo ruzorora bagiye bavangwa na bafeze rudegere aba mbaraka bo ngo bajya muri Congo ngo bagakurikira ko bagatabye insinzi cette fois ci ntabwo bizakunda kubera ko nababwiye ngo Congo yibitseho ibikoresho ariko ukabona ko na Sadek yazamutse nta gihugu muri Afurika hariya turimo kubona cyapfa gutinyuka South Africa uretse bwa bwiyahuzi bw'abagabo ba Kigali bashaka kuzicisha abana ba rubanda bakazamanika amaboko ari uko bose bashize Banyarwanda Nyarwandakazi duhora umunsi tuyabwira tuti muracecetse ariko umunsi ko izaba suye muzayibona ubungubu ibinyamakuru byinshi cyane byari byo mu gatsiko byari bya Uganda byose mu karere ndetse barimo baravuga bati Congo bwa mbere yerekanye igipimo cy'imbaraga imaze kugera Congo ibaye igihugu cya mbere mu karere gitangije intambara za drone nyuma ya Abiy wa Ethiopia wazikoresheje yihaniza aba Tigray Faci na Fides nabo bakaba bagiye gutangiza ibitero bya za drone baca agasuzuguro basuzuguye na Paul Kagame ubwo yari yaragize Congo nk'akarima kabo aho rwose basaruraga uko bashatse bakinjiramo uko bashatse ariko ukabona ko noneho amazi atakiri ya yindi intambara nyamukuru itangiye Banyarwanda Banyarwandakazi ibintu birakomeye twakomeje tubabwira kugira ngo n'imikino ariko ukabona ko noneho ya ntambara karundura ya ntambara nyirizina iratangijwe kandi RDF M23
amahitamo bazagira. Nongere mbisubiremo, dushyize ku munzani raporo de force iracuritse, Kagame ntabwo ashobora kuzakandira, ntabwo azatarataza kwizi ingufu FARDC irimo kumukubitisha kandi iza SADC zitari zatangira neza. Ibyo byose ni guheka ko M23 RDF bagiye gukubitwa uheriheri, bagiye gukubitwa hariya muri Congo, ndetse n'uzashaka kwambuka ngo abafashe nawe bakabazamusanga iyo yateyaturutse. Kandi kuko ibi byose twayabwira tuti izi ntambara ni kwerekeza Kigali, Kigali ubwoba ni bwose. Kandi ese nabona bikomeye azabaterera nafunga imipaka abambutse bagwa iyo ngiyo bazarendo babaturaguye na za sikoyi, ibi byose niko turimo kubibona banyarwanda, banyarwanda kazi Kagame na system, igihugu baracyoretse, abana ba Rwanda barabicishije, banyarwanda ibi bintu turimo tubona ntabwo ari ibintu by'u Rwanda. Abundi wabikoze umuntu w'ikigwari udakunda abanyarwanda wahisemo kuzashyira imbere inyungu ze aho gushyira inyungu n'umutekano bya rubanda. Ariko ibi byose ntabwo kuvuga ngo bacecetse intore muri diaspora ziracecetse, ibi byose ntawe byamagana atabana abarwanda bimaraziki. Ariko nkuko nayivuze ngo frappe aérien, frappe za duni zitangira bazavuga, ibi byose navuze ni square nizibasura i Kigali bari abajenerali bazavuga, drone nzibasura i Kigali bari abadepite n'abasenateri bazavuga. Ariyo mpamvu nkunze kuvuga ngo nyuma y'ibi bintu byose Kagame na FPR dufitanye urubanza, ntabwo nibeshye, muzayibona kandi bidasubirwaho. Iyi ntambara Paul Kagame izasiga imuvanye ku butegetsi, bamusabye kuvamo, batambwiye umugabo akaba yahisemo kuvuga ati nzemera rwose ndwane, ndwane mpaka ku wa nyuma. Ariko wareba raporo de force ukaba urimo kubona ko ni ugutarataza, ariko mu by'ukuri arimo ararwana u Rwanda. Nk'uko bisanzwe rero radiyo umwe ikomeje kubaberaho hose, turimo turabireba, turabikurikirana, tubwire abanyarwanda, tubabwire ngo iki ni igihe kwitandukanya n'agatsiko. Ufite amakuru ukatugeza kuri radiyo ubumwe, yaba mipango birimo itangwa. Dukomeze dushimire amwe mu basirikare bagumya kutwohereza amakuru, kubera ko ibi byose dukunda kubabwira ngo basirikare ba ofisiye, mumenye ko nyuma ya Kagame hari ubundi buzima, kandi mushatse mwatangira kwitegura kubaho mutayobowe na Paul Kagame wabagize ibikange, aho dufite abajenerali b'abakawadi bakangaranye babaye ibikange, tukagira abakoloneli babaye ibikange, tukagira abamajoro babaye ibikange, tukagira abadepite babaye ibiragi ibiduma, tukagira abasenateri babaye ibiragi. Ariko tukababwira ngo ibi byose nyuma y'ibi byose Paul Kagame na FPR dufitanye urubanza, kubera ko abana ba rubanda ugumya kwicisha imitungo ya rubanda, ugumya gutwara mu izi ntambara, nkeka ko hari ibyo abanyarwanda bazababaza. Tugahe kandi abanyarwanda bahanze muri diaspora bakomeje guceceka, baruce bakarumira, ariko mu by'ukuri iyi ntambara ni igipimo cy'uburyo abanyarwanda ari ntibindeba. Ariko igihe cyose bo bitaba ariho ntacyo bibabwiye, ariko banyarwanda, banyarwandakazi nahanye nko kwanga ibi byose. Twe dukanguye bari abasirikare, dukwangira bari abajenerali, bari abakoloneli, bari abamajoro, bari abakapiteni, kuba bakagombye gutekereza ko nyuma ya Kagame hari ubundi buzima. Ndakubabwira ngo biringire imwe mu nzu ugaciye gutamaza abiringiye Kagame, nababwira ngo mugiye kubona ko mwibeshye, kandi nabaye ibigwari usibye ko ntarirahera, mushatse mwatekereza mukamenya icyo gukora. Ishyano ritarabagwirira kubi byo turimo tureba, nani murimo murayibona. Niba umuntu ashobora kohereza drone zikaza zikabaza samuta zireba mudashobora no kuzisubiza, bishatse kuvuga ko mu by'ukuri uretse kwicisha abana ba Rwanda nta kindi murimo gukora. Banyarwanda, banyarwandakazi, nkuko twabisezeranye tuzadukora ibiganiro bigufiya ariko bifite amakuru atari bivumbi, kandi igihe cyose ari amakuru yihutirwa radiyo ubumwe mutatenguha iba rwose yabibagejejeho. Nk'uko bisanzwe mwa kumwe nanjye François Mutuyimungu ku buyobozi bwa radiyo ubumwe, dukomeza kubabwira ngo kandi mukore subscribe
like and share kandi mujye mwibuka ko radio ari yanyu kandi ikorera mwebwe kandi namwe mugomba kubigiramo uruhare mutugezaho ibitekerezo byanyu mutugezaho amakuru igihe cyose ubonye ikintu kidasanzwe haba imbere mu gihugu haba ku rugamba ariho nakomeje kuvuga ngo dukomeye dushimire bamwe mu basirikare bakomeje kugenda batugezaho uko ibintu bihagaze baba ari abari ku rugamba baba ari n'abari imbere mu gihugu kubera ko dukeka ko iki gihugu ari icyacu kandi tugomba gukora ibishoboka byose kugira ngo tukirinde ikibi kubera ko bigaragara ko Paul Kagame n'abo bafatanyije bo muri gahunda zabo bavuga bati nihagera kugenda tuzasiga tubisenye kandi gahunda akaba ari byo mu by'ukuri tubona ko ariyo gahunda bafite nk'uko bisanzwe rero ndamubwira tumwe na Kadashira na utaha tumeze kwirinda nize kumenya ko ibihe bikomeye kandi twarangije kwinjira muri ya ntambara karundura mu by'ukuri tutifuzaga ko byagera hano Paul Kagame na killing machine wayonzira bahisemo tukaba tuzakomeza kugenda tubagezaho uko ibintu biri kugenda bihinduka kubera yuko noneho iratangiye yatangiye kandi izarangirira aho yaturutse murakoze